Ibihe byiza bakurikira channel yacu Congo Talks. Uyu munsi ni igihe twari twabemereye yuko turi buganire ku nsanganyamatsiko irimo kwibaza niba urubyiruko kuko turi abanebwe cyangwa nk'urubyiruko rw'u Rwanda twakigira iki kuri Singapore cyangwa Ubushinwa kugira ngo tugire ibyo twaramira mbere yuko dusigara, dore yuko ubukungu butugezemo buri kwihuta cyane kuko iragihe kirageze yuko tudakwiriye kuzajya twizera nka bandi bavuga ngo biradusaba imyaka 100 cyangwa 200 cyangwa 500 cyangwa ntibinashoboka yuko twaba bimwe mu bihugu byo ku isi. Byaragaragaye aho ibihugu bimwe na bimwe bishobora kwishyira hamwe bikareba ibyo bashobora guteza imbere mu byo bashoboye, bakirinda guta imbaraga nyinshi mu byo badashobora gushobora kwako nta amategeko y'ubukungu nta amategeko y'ubucuruzi byose ari kugenda ahindura umukino. Kaze neza kuri channel, niba utarakora subscribe, niba utarakora share, igihe ni iki ngiki ngo ubikore. Amazina ni Habimana Abdulkarim. Insanganyamatsiko nk'uko twagiye tubibabwira, turi kwibaza niba koko urubyiruko turi abanebwe cyangwa n'iki twakigira ku bihugu nka China cyangwa Singapore. Kubera iki China? Anje niga mu Bushinwa nk'uko natsangiye mbibabwira, kwiga ubucuruzi bwambukiranya imipaka ndetse n'ubukungu. Mfite projet ngenda nkora harimo ni Active Roads kuri social media cyangwa uburyo bwose bushoboka nkoresheje amahirwe ari kuri internet, nkaba nafasha ababikeneye kuba bahura n'abahuza n'amahirwe ashoboka. Mbikora kubera iki? Hari ibyo nagiye niga guhera muri 2019 aho ndi mu ma competition ndi kumwe na team yanjye. Hanga ku ifoto muratubona njyewe na team yanjye, umunyarwanda umwe nawe twari turi kumwe ndetse n'undi munyapakistan n'abarimu bacu badufashaga. Twabashe kuba twatsinda biduhita icyo kujya Singapore. Hari ni iki gihembo cy'umwaka ushize aho twagiye mu ma competition ya Alibaba yamaze amezi 5, tubasha kuba twagera kuri final ku rwego rw'isi, nubwo tutabaye aba mbere ariko twaje mu makipe yitwaye neza. Ahangaha ikibazo twibaza, kubera iki uyu munsi twahisemo kuvuga ku rubyiruko. Ku rubyiruko ni ngombwa kwako turi mu myaka yacu hagati guhera ufite 0 kugeza ku myaka irenga 35 uriya cyangwa 30 bitewe n'uko ubu byahindutse. Ni ikintu kitubeba kwako nk'urugero muri 2032 iyo urebye kuri statista.com usanga kuri bakwereka yuko urubyiruko cyangwa abatuye u Rwanda bazagera kuri 16,7 wareba mu kubyerekeranye n'icyitsa rusange nyine ufashe imyaka yose y'abanyarwanda ukabishyira muri formule ya mediane cyangwa uburyo bwa statistique, dusanga abaturage b'u Rwanda twese turi mu bihugu by'urubyiruko kwako twese ufashe imyaka yacu tukayishyira hamwe tukagabanya ku cyitsa rusange ibi myaka hafi 23. Ikindi kintu nanone ugomba kumenya, iyo urebye mu ma statistique yo mu Rwanda muri 2019 usanga 50% y'abatuye igihugu bari muri munsi y'imyaka 20. Hari icyo bisobanura. Urubyiruko koko ibi biratureba kwako murabibona kuko iyi ngingo turi kwibaza uyu munsi ntago ari ibintu by'ejo cyangwa by'ejo bundi, ahubwo byahereye kera babyibaza kuva kuba philosophe nka ba Plato aho bibazaga ni iki ngo kiri kuba ku rubyiruko rw'ubu, se kuki batubaha baruta cyangwa kubera iki batubaha ababyeyi, kubera iki bica amategeko nkana, se kubera iki bigabiza imihanda bakajya mu myigaragambyo ngaho bakagenda batwika ibintu nkaho bari gukora ibikorwa bya kinyamaswa. Ese imico yawe yagiye kiri kugenda iyoyoka, bazaba guta hazaza. Ahangaha byari imbere ya Yesu, ntago ari aho no mbere ya Yesu n'ubundi hari abandi nanone bayibonaga nk'uwo philosophe nawe yabonaga nta heza urubyiruko rufite niba bakoko bakomeje gukora nk'ibyo bakora, kubera yuko ibintu barimo bongo batojwe kubaha ibiki n'ibiki nk'uko bagiye bivuga, ariko ngo abubu ngubu nta nubwo bubaha ndetse nta nubwo bihanganira ko igihe kicamo ngo bagere ku byo bashaka. Ibi bisobanuye iki? Ngewe nkurikije uko tubirebye tukaba duhereye mbere ya Yesu kugeza n'uyu munsi nk'uyu mu philosophe ariwe Jane Austen nawe yavuze yuko gufasha abantu cyane ngo bageraho bakibagirwa uko bifasha bo ubwabo. Natwe ntabwo ari uko dukeneye abadufasha nibyo, ariko nanone aya magambo atubwira ko urubyiruko ari abanebwe
rimwe na rimwe hari uburyo akebura abantu ariko nanone reka tugende neza turebe neza mu kuri uko aho biganisha. Abantu bose muri buri gihe cyaho cy'imyaka si twavuga ko urubyiruko aribo banebwe cyane kubera yuko buri mwaka n'ubu ngubu tugiye mu ma statistique cyangwa tukareba mu bantu bageze ku bintu bihambaye muri iyi gihe hagati ya 95 ndetse n'ibihumbi 2021 ushobora kubonamo urubyiruko cyane. Bisobanuye yuko buri muntu wese bitewe n'ibyiciro byabo barimo bashobora kuba abanebwe. Ikindi kintu ntabwo urubyiruko rwose ari abanebwe nk'uko abenshi babivuga ko bamwe bashobora kuba bariko hari n'abandi birya bakimara kugira bagire icyo bageraho. N'ikimenyimenyi buri munsi natwe dushobora kwibonera ingero muri societe kandi tutitaye ku ngaruka cyangwa tutagiye kwikunda cyane dushobora kubona yuko hari ahantu hari ukuri. Ahangaha ntabwo ari ukugerageza kurengera urubyiruko, hari amakosa amwe namwe dufite ndabyemera. Nk'ubu ngubu ugiye kureba tushatse natwe twakemera yuko urubyiruko ego hari ibintu tudafite ku byerekeranye n'akazi, kubera ko akenshi bakunda kuvuga ko urubyiruko nta experience bafite cyangwa bakavuga bati nabo ntabwo bubaha ibyerekeranye no kuganira n'umuntu murebana. Kubera iki? Hari ibyo tutujuje kugira ngo akenshi ngo nta mwanya dufite cyangwa dufite izindi mpamvu twumva twe zifite akamaro zituma twe tudakora ibyo tugomba gukora. Nk'urugero no mu Bwongereza kikwereka yuko iyi ngingo atari ingingo yafata umwanya ngo nawe ubyibazaho kugira ngo uhindure ubuzima bwawe, dore ko isi turimo iri kwihuta cyane. Mu Bwongereza muri 2012 bo ubwabo bakoze impapuro cyangwa ibinyamakuru byinshi byagiye byandika ntarondoye bavuga yuko imirimo yabo irimo iratwarwa n'abanyamahanga, murabizi. Ariko muri 2019 Financial Times nayo yakoze ubushakashatsi iravuga iti impamvu abanyamahanga bari gufata imirimo yo mu Bwongereza ntabwo ari uko abongereza ari abanebwe kabone cyangwa urubyiruko rw'abongereza ari abanebwe. Ubu rero impamvu tugomba kwitonda ni iyihe? Mbere yuko tuyijyamo turabyemera urubyiruko badushinja ko imiterere uburyo twitwara ku kazi hari igihe biba bidashobotse, uburyo tutihanganira ko byadutwara igihe kugira tubone promotion, nibyo hari igihe bishobora kuba ari byo mu kazi. Ikindi kandi nta nubwo tuba twizeye neza ibyerekeranye n'ahazaza h'akazi kubera yuko natwe turabizi ntabwo hakiri kontra za zindi zitanga icyizere cy'uko uzaguma ahantu. Nibyo ibi nabyo bifite aho bihuriye n'ukuri. Kandi ikindi nanone tugendera cyane kuri commentaire, murabizi kubera turi mu bihe bya social media ntabwo natinya kubivuga. Social media irema iki? Upostinga akantu ukeneye ko umuntu akubwira ngo ni keza kuri Instagram mu buryo afyondaho cyangwa mu buryo agasharinga, cyangwa ukabona yaguhaye commentaire nziza ukabona irakunejeje kandi irakubatse, nk'uko n'ukubwiye nabi usanga nanone byagufasha umwanya ukaba nawe wafata n'undi mwanya urenzeho interuro umwanya yafashe yandika ya nteruro ukawufata nk'amasaha uri gusobanura ukuntu atari byo. Ikindi nanone kandi dukunda yuko ibyo twakoze babidushimira bakanabitubwira. Ibi ntabwo nabihakana nkuko turi bunavuge yuko natwe dufite ubwacu ubushobozi. Ibi bintu rero byombi uko mbibabwiye munyarwanda duhuje igihugu ntabwo ari we wenyine biri kubaho hirya no hino ku isi. Iyo urebye byose turabihuje kuko iyo ugiye muri Singapore naho urabibona urubyiruko n'abana nabo nkuko mu Rwanda tumeze nabo barakora cyane. Kwiga usanga n'umwana ukiri mutoya cyane arara mu mahomo ako gasanga arara nka saa 5 gutya imikoro yo mu rugo ayirimo. Kandi ikindi bageze naho babona abana benshi bo muri Singapore baba barwaye stress kubera pressure nyinshi babashyiraho ku rwego kugira ngo bige. Kubera iyihe mpamvu? Singapore ni igihugu kigoye kukibamo udafite ubumenyi buhagije cyangwa udafite ubumenyi bwo ku rwego rwo hejuru. Bafite ama university amwe akomeye, amwe ari muri 20 ya mbere ku isi. Amwe abana baho twabashe kuganira ubwo twajyaga muri competition nabo ubusanga bafite ubushobozi koko. Ni abana ushobora baba bakeneye abantu babumva, bakeneye abantu baganira, bakeneye abantu bababwira yuko ibintu bakora ari byiza, bakeneye yuko akazi bakoze kagaragara yuko bakagashima, kandi bakeneye nuko ubaha umwanya kugira ngo bakore
bagira icyo bereka isi, yewe cyane cyane niyo bisaba guhanga udushya. Ibi byo turabihuje, kandi niyo urebye no mu Bashinwa muri bake tumaze kuganira nabo uba ubona bakunda abantu bafite iyo mico. Ibi mico tuvuze hejuru ni ibintu byiza ushobora kubona ku rubyiruko, cyangwa igihe cyose ubahaye akazi ukabyitaho nabo bashobora kugukorera ibitangaza. N'ikimenyimenyi mu Bushinwa bafite icyo bita internet plus competition. Ahangaha urubyiruko baba baruhaye umwanya kugira rwerekane ibikorwa by'agatangaza bakoze kugira ngo babishimirwe. Niba bakeneye n'uburyo bwo bufasha bw'amafaranga bakabahuza n'abantu bafite ibishoro nabo bakabasha kuba bashoramo. Ibi bikwereka yuko buri mwaka uko ugenda urebye neza ugahera nko muri 2018 gutyo 2017, umubare w'abantu bitabiriye internet plus wabaye munini cyane, kandi ubona abana benshi no muri university aho tuba twiga usanga nabo bari kubona yuko iyo niyo nzira nziza kandi yo kuba abantu barekonesa cyangwa bagaragaza yuko ibintu byaba byishimiye bikagera no ku bantu benshi. Ibi ngibi byabagiriye akamaro ko byarabamotivye, abana barakora cyane ko muri internet plus nibura babasha kuba babona recognition cyangwa akazi bakoze bakabasha kuba bagashimirwa. Ubu ngubu Bushinwa muri 2015 bari bafite ama patent cyangwa mu bikorwa bya bindi umuntu akora bimwitirwa, yaba mu buryo bwo guhanga udushya bikaba copyright n'ama patent n'ibindi byose byo mu buryo bw'ubucuruzi. Bari bafite izitari kuri 500, ariko ubu ngubu byonyine bageze mu mabihumbi 10, na hafi na Huawei yonyine ifite 1% ry'ama patent yose yo muri technology. Ikimenyimenyi n'Abashinwa baragiye babeshya isi yuko bakopiye ibintu byose. Urubyiruko ruragenda rufata ibintu, yego turabizi baragiye barakopiya bahindura n'amabrand bagahinduraho utuntu duto, baragenda bakora ama experiment ku buryo ibintu barabimasterinze bamenye uko bikorwa. Ubu ngubu binagiye mu buryo buri innovative, mu bihugu biri innovative. Amerika nayo ifite ubwoba bw'uko ishobora kwamburwa iri kamba. Ubu ngubu bateye ubwoba Amerika kwa yuko iyo ugiye kureba mu ma industry hafi ya yose bashoyeyo, cyane cyane yaba mu burezi, yaba mu by'ikoranabuhanga, yaba mu ma industry mashyashya. None ikimenyimenyi hari ama industry mashyashya n'Abanyarwanda twagakwiye kuba turi kurebamo. Iya mbere ni e-commerce, ndashimira benshi bagiyemo, ni byiza cyane. Ariko nanone n'abatarajyamo namwe mwitekerezeho, kubera yuko amahirwe iki gihe dufite kubera internet dushobora kuzayicuza. Impamvu mvuze ko ari igihe dushobora kuzayicuza, ubu bunebwe tuzagira none habwo kugira ibyo dukora dushobora kuzabwishyura igiciro kinini cyane. Ari nayo mpamvu uyu munsi nafashe umwanya kugira ngo tuganire. Impamvu ya mbere ni ikoranabuhanga. Ubu turi mu gihe cy'ikoranabuhanga byoroheje byinshi, bituma akazi ikabituma byinshi bitugeraho tutari kubona mu gihe cyabanje, kuburigeza naho ubu ngubu bitari hari inama cyangwa guhura kutagikeneye yuko abantu bahura, ahubwo niba ufite message ukaba yandikira umuntu ngo ukabusevinza igihe, cyangwa ukaba uramiye igihe cyawe ufite byinshi byo gukora, sawa nta kibazo. Ariko ubunebwe akenshi tubona yuko ushobora kuba bufite aho bwahuriye no kuba turi mu gihe cy'ikoranabuhanga, ko hari ibindi bintu byari kudusaba imbaraga zacu tudakeneye gukoresha, ariko tutanabonye aho imbaraga zacu tuzishyira kugira ngo zisimbure ibyagombaga gukorwa aho ngaho. Twisanga ahubwo twicaye gusa nta kintu turi gukora. Ahangaha ikindi cya kabiri ari nacyo cyatumye uyu munsi tuganira, ari nacyo cyazinduye cyangwa gifite izingiro rya byose, ni ubukungu bushingiye ku bunebwe bwacu. Ahangaha bumeze gute? Ni ukuvuga ngo bufite principe 3 cyangwa bufite ibintu 3 bwazanye kugira ngo wumve ubu bukungu biragoye. Ni bunini cyane nk'uko nk'ubukungu bwose bari bunini, ariko ubukungu bushingiye ku bunebwe ni hahandi bukubwira yo kurinda gupfusha ubusa igihe cyawe. Igihe cyawe kirahenze, igihe cyawe ni amafaranga. Benshi turabivuga, ariko iyo principe akenshi niyo ituma ubukungu bushingiye ku bunebwe bubaho. Ndabivugiye iki? Mu Bushinwa ubu ngubu muri ibi bihe by'iminsi mikuru, murabizi Ubushinwa ntabwo buyoboka umwaka umwe n'isi yose, bo bari mu mwaka mushya mu kwezi kwa kabiri. Babashije kuba bacuruza mu buryo bwa e-commerce, bacuruza arenga trillions cyangwa miliyari 1000 z'amayuani mu manyarwanda, ubwo kuba 150, urabona agaciro kabyo. Ibi byavuye muri e-commerce, abantu baguze imyenda, bagura ama maquillage, bareba amafilime, bishyura
bagura ibintu by'ibishashi batera hejuru, bareba amamuvi, ibintu byose bakoze byinjirije igihugu cyangwa industry bishyiramo miliyari zirenga. Muri Amerika naho ma Black Friday twarebye report uyu mwaka amafaranga yariyongereye. Tubona amakampani nka Target muri Amerika ibasha kuba yakiyongera uburyo yacuruje hafi 500%, yacuruje neza kurusha uburyo yabigenje mu myaka ishize. Ibi bisobanuye iki? Ubu bukungu nyine ni ukuvuga ngo abantu ntibagikeneye kuva aho bari, barashaka ibintu bisanga aho bari. Kandi noneho ikibazo nyine, impamvu twibaza hano biteye ikibazo, ibi bintu byasimbuye igihe cyacu, byisanga hari ababa baryamye cyangwa bari mu bindi bintu wenda bo bumva bibafitiye akamaro, ariko n'ubundi burya iyo umuntu ahisemo gukora ikintu nuko ababona gifite akamaro kurusha ikindi icyo yagombaga gukora. Urugero, niba ndyamye sinjye gukora, ubwo numvishe ko kuryama bifite akamaro kurusha uko najya gukora, ni mu buryo bwawe. Ariko niba koko wumva kujya guhiga icyo wakora ari byo bifite akamaro, icyo gihe ubwo nawe urumva yuko n'ubugumya aho uri, ibindi bintu ushaka yaba ukeneye biryo ukahita ufyonda kuri telefone yawe bikagusanga aho biri, ubwo uzi impamvu kandi uzi n'inyungu uri bubikuremo. Ahangaha turi kureba yuko noneho ubu ngubu akazi utazashaka gukora amarobo ari gutegurwa ngo azagusimbure. Ni ukuvuga ngo hano ari ama warehouse, urugero nko mu Bushinwa hari Jingdong ifite warehouse cyangwa ahantu bakusanyiriza ibintu, nta muntu ukoramo, ni amarobo afata amapakeji akayohereza gutyo, ni abantu bakeya bacunga niba bigenda bikagera aho bigomba kugera. Ndabyibuka dusura Coca-Cola muri Shansha, aho twigeze kugenda dusura Coca-Cola, dusanga naho nabwo amarobo hakoramo ndumva ari nk'abantu nka 6 gusa bareba uburyo bagenda bareba process zikorwa n'amarobo no automatique, ntago bakeneye abantu benshi. Ni ukuvuga ngo akazi kamwe na kamwe turi kugenda gasimbuzwa amarobo. Ndabyibuka nakoze n'icyegeranyo kuri channel aho twasobanuye ukuntu amarobo asigaye aseriva abantu bakoraga akazi ka customer care, amarobo asigaye abikora, ndetse n'ikimenyimenya amarobo abasigaye online agenda asubiza bimwe mu bibazo bisanzwe bimenyerewe amasaha 24 kuri 24. N'ikimenyimenye ejo bundi mwabonye ko na Facebook yatangiye kwigisha amarobo kuba yareba amafoto kuri Instagram, aho bayigishije kuba yareba amafoto ikayatandukanya arenga miliyari mu gihe gito gishoboka cyane. Ibi bisobanuye yuko ubukungu bushingiye ku bunebwe, ntago bo bitaye yuko ngo turabanebwe tudashoboye gukora, bo bazareba uburyo barema amarobo cyangwa barema ibindi bisubizo bibyara amafaranga. Ahambere birinda ko igihe cya gipfa ubusa bari mu buryo ibintu bizajya bikorwa, wowe ukaguma mu byo urimo, kabone n'ubwo batitaye kumenya ibyo ari byo. Waba uri kureba amakuru cyangwa wamara igihe cyawe uri kwikorera ibindi, ibyo birakureba, ariko nabo ubasigira ubundi mwanya nabo bawubyazemo amafaranga. Ikindi kintu cya gatatu ubukungu bushingiye ku bunebwe bwazanye, ni serivisi nziza ndetse n'ibicuruzwa byiza biza aho uri, bivuye aho bisaba passport yawe kuhagera. Urugero, ikintu cyose nshaka nshobora kunyura kuri Amazon bikangeraho, nshobora guca kuri YouTube nkabireba, nshobora kugenda nkagura ikintu nkakandaho kikava mu Bushinwa kikagera mu Rwanda, njye niryamiye kamara ibyumweru 2 ukabibona binsanze no ku muryango. Ubu buzima bumeze gutya bufite icyo busobanuye kandi tuzishyura igiciro cyabyo. Bisobanuye iki mu ncamake hano? Icyo nashaka kukubwira, wowe n'ubukungu bumeze gutya bushingiye ku bunebwe, hari abazabwungukamo, ariko nawe wagakwiye kuba uri mu babwungukamo aho kugira ngo bihomberemo. Muri politiki ujya wumva abantu bavuga ngo iyo utayikinnye yiragukina. N'iyirezi economy nayo ushobora kuzaba umunebwe, bigasanga wowe amafaranga yawe yishyura abantu bari kuguseriva muri ubwo bunebwe bwawe. Ni ukuvuga ngo ubunebwe bwawe uzajya bwituma wishyura amafaranga ku bintu nawe washobora. Hari n'ibintu ubu ngubu uzi washobora ariko udashobora gukora, kubera yuko uzi yuko hari ubundi buryo byakikora. Uburyo bwa byakikora ukabibona amafaranga. Ubutaha tuziga ukuntu hari izindi economy ziri cyangwa ubundi bwoko bw'ubukungu buri kwirema, aho tubona ibintu ku buntu. Aha naho ni ahantu ho gutekereza cyane. Ubona ku buntu ariko ukamara igihe uri aho hantu kandi nta mafaranga winjiza. Kandi ibi ngibi nibyo bashakaga nabo, kwako aho kugira ngo bimere nk'aba filozofi batugira inama,
ubu ngubu aho gusigaye baguhana icyo udashaka gukora bashyiraho abandi bagikora, igihe uzajya gushaka kugikora ntikibe gihari, wisange wowe urimo urajya gukora amadeba uburana ngo amarobo yadutwariye akazi, ariko basanga tugenzuye neza wowe warabigizemo n'uruhare yuko ako kazi kagenda. Urugero rwa mbere rero kubera icyitwe nk'u Rwanda bigomba kudutera ubwoba, abantu benshi barimo baraza, uzarebe amakampani menshi ari kuza agashora mu Rwanda, ni byiza cyane nawe ndabikunda, wenda natwe twahumuka cyangwa tukaba twajya mu guhangana nayo, ariko murebe amakampani yose aje mu Rwanda araza n'igihe aza agakora ibintu nawe washobora, ariko ikibabaje ubibona utinze kurusha igihe kandi hari igihe mbere yawe cyose cyo kuba nawe wagira icyo ukora. Bisobanuye iki rero? Abagabo nk'ubu Alibaba twamaze amezi 6 badutoza, batubwiye ukuntu bashaka gukuraho abakomisiyoneri baba bari hagati y'ibicuruzwa biva kuri Alibaba bitugeraho, n'ikimenyimenyi ntabaciye mu ijambo. Ubu ngubu Alibaba yatangiye ibintu bya live streaming. Live streaming ni ukuvuga ngo ibikwereka iki? Umuntu uri aho uri kubicuruza aba ari kukwereka ukuntu ari byo, akwereka ibintu biri rere kugira ngo wirinde ubyizere ubashe kuba wabigura. Iyi ni projet nshyashya ije kandi iri muri e-commerce, kandi iyi ngiyi hije gukuraho ba bantu baba bari hagati, kubera ko uwo muntu urimo uragucuruzaho ibyo bintu uzajya umwizera muganira, akwereka buri kira kitu ukuntu kimeze, byongera icyizere ugura ikintu utiriwe ukenera yuko hari abandi bantu bitwa ngo amasourcing company akurebera niba ibintu ari byo ngo bishyura amafaranga. Ibyo barashaka kubikuraho. Niyo mpamvu nkubwira nti ugomba guhumuka, ntabwo bigikeneye yuko ubwirwa menshi cyane kugira ngo ubashe kubona ibintu, ahubwo ubu ngubu business uzajya ureba business nshyashije, ikimenyimenyi njye nabyo mbibwira abantu. Ejo bundi hari urugero ingero 5 nshobora kukwereka zifite aho zihuriye na lazy economy mu buryo bwihuse. Urwa mbere, tujya muri Singapore ku kibuga cy'indege cya Changi hariyo amarobo akoropa. Uru ni urugero rwa mbere rwihuta rukwereka ko ntushaka gukoropa, urabyinubira, turakora ibi bisimbura. Urugero rwa kabiri, e-commerce burya iremetse ituma hari utajya guhaha ngo kubera ko ni kure, ntukeneye kuva aho uri ibintu niba byahagusanga. Urugero rwa gatatu ushobora kurebamo, niba turimo turabura akazi kamwe na kamwe gasanga amarobo, kugira ngo uzasubire noneho guhangana n'irobo bizagusaba kuba ufite skills irobo itariga. Ni ukuvuga ngo urugero niba irobo ishobora gusoma impapuro 1000 ku isaha, niba wowe ushobora gukora impapuro ni urugero 100 ku isaha, ntabwo aho mwahatana, ariko ushobora kwiga ukuntu noneho ya robo wayongerera ubushobozi, ukabukoze business ya robo ikeneye, ukabufashe wamukira. Ni ukuvuga ngo bizajya bituma noneho urwego twatekerezagamo ubu none rwikuba. Ikindi, ubundi buryo nanone, hari igihe kampani nanone nazo zifite uko zikungukamo, ufata igihe cyawe uzikimaraho hanyuma yo zikakibyazamo amafaranga. Niyo mpamvu nk'uko tubibabwira, hari inama nagira abantu. Ahangaha mu Bushinwa nabo bafite ikibazo cy'urubyiruko, bavuga ko narwo ari abanebwe, bakongera bakabona nta cyizere cy'ejo hazaza bafite, kandi ikindi bakahora babashishikariza kujya muri entrepreneurship. Nanjye ntabwo nagenda ntabivuzeho. Reka natwe dukoreshe neza ibyo dufite, bidufashe kubona ibyo tudafite. Mu Rwanda dufite amahirwe yo kubona ubuhinzi. Mu Rwanda nta zahabu, nta kizahazo dufite, n'ibihari n'ibike ntabwo nta kintu byakumarira, ariko ubumenyi washaka nonaha bushobora gutuma uba excellent, ku buryo nawe niba koko ufite ubumenyi ushobora kujya mu kindi gihugu ukenewe. Indangwa nakwibira, mu Bushinwa batangiye gushaka aba professionnel mu bintu bya financial market cyangwa mu byerekeranye n'ibintu bya produits z'imari. Abarimu bamwe nanjye narababaje ni kubera iki inkuru nayisomye bakavuga ko bakeneye aba expert, kandi mwe muhari mwarize finance. Ubushinwa ari bunini. Arambwira ati abashinwa benshi yego hari abakora muri ibi bintu, ariko abenshi ni aba academician. Hari ukuba uri umwarimu warize kuzaba umuprofesseur cyangwa umwarimu cyangwa umuntu ukora ubushakashatsi, no kuba warize kuzazaba umuprofessionnel ukore muri izi risk. Ikindi nanone hano mu Bushinwa bafite uburyo bareba urwego rwa risk, nyine risk taking. Hari ibizamini babakoresha bakareba urwego rwawe, niba nubwo uri urubyiruko ariko bagasanga ugira ubwoba bwo kuba wahomba nk'umuntu ufite imyaka 50. Mu Rwanda nicyo nari ngiye kukubwira,
dufite ubuhinzi ushobora kubuhindura. Reka nk'urugero ruhambaye hano nabonye, hano abashinwa bakora chips zo mu bitoki, biragoye yuko mu Rwanda ubona n'uwagerageje icyo kintu. Hari ibintu byinshi ureba hano, hari igihe ureba cocktail, hari igihe ureba irugero ibintu byinshi bafashe mu buhinzi bakabihinduramo utuntu twinshi, cyangwa ukabona amakiyosiki 10 akurikirana yose agurisha ibiryo kandi nta kibazo afite cy'uko azahomba. Competition iri hejuru. Natwe mu Rwanda aho kugira ngo turire ngo ntabyo dufite, reka turebe ibyo dufite nabyo turebe ko twabikoresheje neza. Ikindi usanga hari uburyo ntidushaka kwiga imibare turayanga, ntidushaka, hari ikintu cyitwa investment gisaba imibare, gisaba no kuba ufite psychology iri ku rwego rwo hejuru. Ibyo byose urabyitegura, urabyiga, ntushaka kubyiga. Ikindi kintu, ubu ngubu dufite amahirwe yuko igihe cyacu dushobora kukibera abayobozi. YouTube igusaba igihe, kubera iki? Igihe niwo kiyobora. Wowe iyo wamaje kuyiha social media yawe, n'ubu utabasha kwiyobora, urimo uritanga, kandi icyo gihe ibintu umara umwanya uri kureba ibintu bimwe nabyo, niba wa mugani ejo nigeze kwiga nsanga wa mugani umuntu umwe, umwarimu aratubwira ati, urugero, reba amasaha umara uri kumva nk'urubuga rw'imikino, amasaha umara ku myidagaduro. Urugero, niba ufite amasaha 28, umara amasaha nibura 20 uri mu bintu by'imyidagaduro, ibintu bimeze gutyo. Sasa niba iyo ugiye kwiga wiga iminota 30, kandi urashaka wenda ngo kuzaba umu expert ngo mu ubukungu umara iminota 30 uri kubusoma, ibyiza ahubwo turabona ibintu washobora ari ibyo by'imyidagaduro, kwa ari byo umaramo igihe. Aho birumvikana. Ahangaho usanga umushinwa anakwinginga, hari igihe njya mbibona nk'abanyishinwa banga akakubaza niba mwakorana assignment mufatanyije, ari ukugira ngo arebe ko hari ikintu yakwiga, kubera ko rimwe na rimwe hari igihe nabo nabireba ntakubeshye, abanyarwanda bazi ubwenge. N'ikimenyimenyi iyo bagiye hanze, nge hari inshuti zanjye ndazibona ziba ziri excellent cyane, zibona amanota meza cyane, zibona ibihembo bihambaye buri munsi. Nyine sinzi imwe abo murebera abo ari bo, ariko hari amakuru wenda wowe utazi, cyangwa hari n'ama opportunity tutabona. Sukute ahubwo ikibazo njya mvuga yuko rimwe na rimwe tutaba twayashatse ku buryo buhagije. Njya mvuga nti umuntu yashaka ikintu ntago akibura. Reba igihe ufata urimo urahiga opportunity kuri internet, reba amagambo ukoresha uri gukora research zawe, ubwo bumenyi uri gushaka bumeze gute? Niyo mpamvu nkubwani ikikurura ubunebwe, reba icyo uri kumva iyo uruhuka igihe kingana gute. Baraje bakubwiye ngo kuruhuka kwawe ni amasaha 8. Muhungu, amasaha 8 usigaje 16, urakora ngahe? Ari bupfu busa nangahe? Kwa ko ibyo byose ugomba kubibara. Hanyuma niba se ushobora gukora ku munsi isaha imwe, urashaka kubona amafaranga menshi gute? Ejo bundi narebye crash course wenda urugero yo kubaka website ni amasaha 10. Ni bangahe bafite umwanya wo kwihangana amasaha 10? Ejo bundi nanone ugasanga umwarimu muri kaminuza arakwigishije, wazi ibyo yaguhaye, azi niba koko bikenewe ku isoko ry'umurimo. Nutajya kwihigira ngo usome ngo byinshi ubimenye umutungure, ugashaka kuzakoresha ibyo yaguhaye gusa ku isoko ry'umurimo, ndakurahiye ubwo azanabiza uzasanga ari kwanariza kubwira yuko ibintu yaguhaye nta reme bifite. Wibaze niba we ubwe ubiguha yavuze ko nta reme bifite, urahamya neza ko company izaguha akazi? Keretse nisanga ufite skills ziri extra cyangwa utigeze ugira. Ahantu ubu ngubu biroroshye kubona ni kuri internet. Ibitabo bya science ni ubuntu, apfa kuba ufite amamega yawe ushobora kubibona. Hari ibitabo kera kugira ujye muri bibliothèque byari bigoye kubona, ariko ubu ngubu ushobora kubona kuri internet. Ntushaka kubisoma, reka dushaka ubumenyi, kuko ubumenyi nibwo buzatuma ujya mu Bushinwa, nibwo buzatuma muri Singapore, Ubushinwa, Ubuyapani. Ibyo bihugu bitatu uko mbikubwiye, buri muntu wese ufite skills extra bari kumuha, barabimuhembera, bamuha ubwene gihugu niyo bikeneye. Kubera iki? Kubera ubwenge afite abandi badashobora kubona muri icyo gihugu. Sasa niba wumva ushaka kujya muri ibyo bihugu, urumva ufite ubuhe bwenge bo bakeneye? Ibi bintu by'imibare turi kwiga naha mu Bushinwa hari igihe ntago bikiri ibintu birenze. Urugero, Abahinde baremye ikintu cyitwa ngo twe turi abambere muri IT. Mu Rwanda turi kurema ikihe? Icyo kibazo hakibaza.
situri kumenya indimi nyinshi, situri kumenya ibi bintu bidasaba laboratoire nkuko twavuze ko ntazo dufite. Niduhe iki natwe niduchallenging, nitwige mu byo dufite. Nk'ubu ngubu twese tubaye abahanga muri computer n'urugero, twa challenging ubuhinde natwe tukamera tugashyiraho igiciro gito cyane mu kurema website ku ma website ya freelancing job. Ndakurahiye ntago byasaba imyaka 2 isi yose ya shifting ije mu Rwanda ikeneye services zo kubaka ama web. Abanyarwanda turemye tukavuga tuti tugiye kubaka yuko abanyarwanda bose tuzajya tuvuga indimi nyinshi. Isi yakimuka isa gushaka abantu baba mu Rwanda bazi indimi kugira bajye kwigisha ya artificial intelligence indimi. Urugero ni ibintu biba birahonga. Ubu n'urugero dufashe urugero mu Rwanda haje Kigali International Financial Market, Financial Center split. Icyo kigobe gikeneye abahanga mu byerekeranye psychology, mu byerekeranye therapy, abantu bafasha abantu mu myumvire ko muri financial market nta hantu ushobora guhomba mu gihe gito cyangwa ukunguka mu gihe gito. Hari abantu amafaranga bashobora kuyabona bagacanganyikirwa. Hakenewe abantu bameze gutyo. Hakenewe abantu bazi gusoma ama financial document ku buryo ashobora kureba company uburyo yunguka bakabikora mu gihe gito gishoboka cyane. Umuntu ushobora kwanaliza uburyo umuntu yashora amafaranga ye. Hakenewe ama company ameze gutyo, bazakenera abantu babikora. Bakeneye aba accountant babandi bakora ku rwego rwo hejuru kandi badashobora no guca. Kwaka ikintu mugomba kumenya, abantu bose company kwikomeye ku isi zikurikira ahantu zizabona abakozi bafite ubumenyi bwinshi kandi batari bubahende. Ushobora kubaka ubumenyi bumeze gutyo ejo tukumva wagiye gukora muri JP Morgan. Icyo gihe ahantu waba uri ku isi hose warakoze muri iyo company, ibiciro byawe biri hasi, byatuma uba ambassadeur w'igihugu ku buryo baza kuguhiga aho ngaho. Njya mbibona hano hari abarimu nyine iyo ari kukwigisha kubwango nakoze internship hano, ariko nasanze ubwenge bw'abana bariyo burenze ubwanjye. Bakaduha n'ingero tukumva ngo abana bo muri Afrika, ngo abana bo muri Pakistan, abana bo mu Buhinde, ukumva ni ibintu bishimisha, ariko ukibaza ati ko ryari u Rwanda. Ntago ari uko tutabishobora, ahubwo tubiha umwanya, kuko njya mvuga ko umwanya duha imyidagaduro dukuyemo 1/3 tukagikoresha mu gushaka ubumenyi bwerekeranye n'ibyo ngibyo bidakeneye laboratoire, dushobora gukora ibitangaza. Ahangaha ikindi kintu cyanyuma nasorezaho, reka dushyire hamwe, niyo nzira igezweho. Kwa kubungubu amateam cyangwa amateam niyo ari kurema ibintu bitangaje. Abanyarwanda nyine bavuze ngo umutwe umwe wigira inama yo gusara. Niyo mpamvu iyo wihebye uriheba ukaguma mu cyumba, ubunebwe nibwo wumva nta kintu na kimwe, ejo ukabona nta na kimwe wakora, ubunebwe bukagufata ukiyahuza iki, ukirebera nyine ibyo ngibyo by'imyidagaduro cyangwa ukabimaramo igihe. Ntago nyirwanya, nayo ni ubundi buryo bwiza bwo gukora amafaranga, ariko nawe ukeneye gukora mu byo ushoboye. N'ibyo myidagaduro iyo ushoboye nawe yigemo, jya guhangana. Niba atari byo byawe, menya igihe cyo kubireka vuba ujye mu byo ushoboye. Nicyo kintu dukeneye nk'urubyiruko, kuko iyo uri hano mu mahanga nibwo ugenda ubona yuko hari imyumvire dukwiye kurekura. Ko hari igihe ubona umwana yaragiye hanze ukabona uramwandikira kuri Facebook ukagira nta gusubiza, ukamurakarira, ukabona ntago akikoresha Instagram nk'uko wari ubimenyereye ukamurakarira, ukabona ibintu byose wari umenyereye kakuru ukagira ngo nuko kwanga, ariko ureba pace cyangwa ukareba abantu muri kumwe ubwego bariho, ukabona nukomeza kugira gutyo nta kintu uzahaha hanze, uzataha uko waje, kandi nta muntu uba ukwitayeho. Hano nta muntu uba ukwitayeho, ugomba kumenya icyakuzanye. Ikindi mugomba kumenya mu myaka igiye kuza, kugira ngo ujye kwiga hanze utari special talent cyangwa udafite impano bakeneye, biraza kugorana. Impano bakeneye ni izihe? Ni ukuba ufite uburyo warimo udushya, ni uburyo ushobora kurebamo, ni uburyo umwarimu akwigishwa wamubaza kubera iki kino kintu, ukamubwira ninjye ndabibona gutya, ukamuchallenginga ku buryo nabona yuko ari umuntu akeneye hafi yawe. Aniburiye ngo ni ndiyo bwana, hari aho bitagiye gukora mu minsi igiye kuza. Iyo urebye muri Korea y'Epfo hajya bafite hejuru ya 80. Iyo ugiye kureba mu Buyapani abagiye kwa applying aho barabizi. Inshuti zanjye ziri cyangwa abandi muziranye nawe wababaza. Ni ukuvuga ngo abantu hose mu ngubu bigiye kugorana. Niyo mpamvu
nitutagira ibyo duhindura turaza gusigara kandi ntabwo biri bushyire neza igihugu cyacu. Ikindi kintu ugomba kumenya, u Rwanda ni miliyoni 13, wowe uri umwe muri miliyoni 13. Hari icyo ushobora gukora izo miliyoni 13 zose zigahinduka, ariko niwica bimwe muri izo miliyoni 13 utekereze ko hari undi utaryamye. Wowe nuryama uzabare ko hari uwundi uhaye amahirwe. Niko ibintu bimeze mu bucuruzi. Ndi kubikubwira kuko nibwo niga, niko mbibona. Ndi gukoresha ubucuruzi naho ndi umupolitisi. Nuryama hari undi uzamuka, niko ibintu bimera. Umwanya wawe udari gukoresha uri kwiga hari uwundi uri kwiga. N'ikimenyimenyi urugero rwiza, isi ifite amanuza ibyo bita ngo fizore, ibihe biba bitandukanye. I Kigali niba ari 2:00, Tanzania ubwo ni 3:00, ni ukuvuga ngo hamwe bucya ahandi bwije. Wowe uryama hari abandi babyutse bari gukora. Singapore ibiri imbere yawe nk'amasanga, wowe iyo uryamyeho baba babyutse bari gukora. Nkuko no hirya biba bimeze gutyo. Ni ukuvuga ngo isi ni gutya imeze. Wowe niba urya uko urimo uzi icyo ushaka, kireke kibanze kikuvune. Numara kucyubaka isi gukeneye nibwo byumva. Twagiye mu makompetisiyo, nibwo rugero rworoshye, niho naboneye ko ibintu bitoroshye, kubera yuko twazaga turi abawina ba China babaga batwubashye batwakira neza. Ariko se ibaze ngiye Singapore nk'umuntu usanzwe, nta nubwo umuntu kugushakira visa wakirwariza ibintu byinshi wakirwariza, ariko kubera ko twabaga twatsinze babaga bakubashye, ukabona bari no kukuba bakakubaza ibibazo, mu Rwanda bimeze gute, ngo ntabwo twari tuzi ko abantu bo mu Rwanda mwatsinda gutyo, ukumva ni ibintu byiza. Rero nicyo mbabwira, dufite akazi katoroshye, reka dufate ibyo dufite ubu ngubu tubashe kuba twabibyaza umusaruro, twige cyane, dukore cyane. Ikindi kintu nanone nagira inama abandi bantu bakoresha urubyiruko, mugerageze kubumva, mumenye ibyo bakunda mubibafashemo, mugerageze kuba inshuti nabo, kandi mugerageze kuba mwashimira igihe mubonye ibyo bakoze mukabona bikwiye gushimwa. Kandi ikindi cyane, mubahe imikoro ituma babasha kuba bashyiramo ibitekerezo byabo kugira ngo kampani yawe itere imbere. Icyo gihe nibwo uzabona baguhangiye udushya, kandi birashoboka cyane. Ikindi kintu nanone simbuka ntavuze ni ku bantu bafite ama startup companies. Ndashima cyane abantu bafite imbaraga n'umuhate muri e-commerce mu Rwanda, biranshimisha. Nubwo tutari hafi ngo tugirebe neza n'uburyo twafatanya muri uru rugamba, kuko hari byinshi cyane. E-commerce iracyari ibintu bitagitangira no mu Rwanda, hari serivisi nyinshi cyane zitarajya muri e-commerce kandi zikeneye kujyamo. Ntabwo ari njye uzaza kubihindura, ariko n'abandi namwe nyine icyo mukeneye ni ukwiga mugakora ubucukumbuzi. Ndabizi namwe muzabona yuko hari amahirwe menshi ari mu Rwanda, kandi mushobora gukora agahita afata East Africa yose, akaba yafata na Africa yose, byaba na ngombwa isi yose. Icyo bisaba gusa no gufata umwanya ukareba kure. Ikintu nakisabira rero abantu bafite ama startup company, nabonye abenshi batitaho, mugerageze gusoma cyane, mugerageze kumenya ibintu byose bibera muri industry mwahisemo, mugerageze gusoma amakuru menshi ashoboka ajyanye na industry mwahisemo, mugerageze kuba mwamenya byinshi bishoboka, amakuru, research, musome byose ku buryo ibintu byose bibera muri industry yanyu mubasha kubimenya, kugira ngo muzabe mumenya n'iryari ho guhindura, n'iryari ho kugira ibyo nahindura, n'iryari ho kongera, n'iryari ho kugabanya. Kubera ko ni ngombwa. Business ntago ari ukugikora ngo wubatse inzu rekeraho. Ni inzu ikeneye amaretushe, ni ugutera amarange n'iki, ugahindura bijyanye n'uko abantu babikeneye. Ikindi nanone, tugerageze duhindure uburyo tureba ibintu, icyo gihe tuzabasha kubona n'ibindi bintu bikenewe. Ibintu bajya bavuga ngo ibintu byiza ntago bisaba kapitale nini, hari igihe biba ari byo, ariko iyo uri desperate cyangwa iyo wumva ushaka guhindura ikintu kuri pressure yuko nutabihindura iri buburare cyangwa uri bugire iki, ako kanya nta kintu wakora. Ubu ufite igihe, ufite internet, yifata usome ibinyamakuru, umenye byinshi bibera ku isi. Hari ibintu biri muri Amerika ushobora kureba mu bundi buryo no mu Rwanda bigakora, utiriwe ukora copy and paste, kuko Picasso yabivuze neza ati ukopiya afata icyo umuntu yakoze akongera akagisubiramo ntacyo ahinduye, ariko ufashe ibintu igihumbi abantu bakoze akabihinduramo akabitekerezamo ikintu kimwe,
uwo ntago aba kopi ahubwo aba aremye ikintu gishya. Iyo niyo nama nabona nabagira, mumenye yuko ubunebwe nitubugira abandi bazaremamo ubukungu babwungukiremo, twe dusigare tureba hejuru. Igihe twe tuzajya kubimenyera, bo bazaba babonye icyo bashaka banabijyanye mu gihugu cyabo. Natwe rero igihe ni nonaha, twizamure ibiciro, twicishe bugufi, dushaka ubumenyi, tugerageze kuba twagira byinshi tumenya, nibwo tubashe kuba twahindura iki gihugu cyacu. Kiradukeneye, isi iradukeneye, nawe ubwawe urikeneye, ariko bitangira n'igihe cyawe nawe ukiyobora. Menya ko igihe cyawe ukiyobora wituma kiyoborwa n'ibintu nawe ubona utari ukwiye kuba ubona bikuyobora. Igihe kirahenze, kibyazemo amafaranga. Ubu bunebwe turi kuvuga nibwo uzaba burwanyije. Ubu ni Ubukungu Talks, mwari kumwe na Abdul Karim, naho ubutaha. Ciao, shalom.